kubona shampiyona y'umuriro APR yadanangira doze ayibura ari kuri gatatu iryo numvise none se korodo se mumbabarire kuri oya byihorere korodo se mukinyana se ubanzamo se national ubanzamo se mukinyana se nare se national none se no mu bencher kubera ko adashoboye kandi yakinaga median ngo korodo na jarene uramenye uramenye ako cyo kazunga ubura gakamuntu wa rusi umurusha Mwibwire kano kano mu Rwanda nimero gatatu wa mbere ninde utari korodese nimero gatatu wa mbere ninde mu Rwanda tugiye matsinda ninde nimero gatatu wa Rwanda nimero gatatu wa mbere Stardom sinda nabivuze ubushize mu Rwanda ntabwo amakipe yo mu Rwanda n'u Rwanda bafite ikibazo kinyuma tugira ikibazo kuri iki gice kimbere niyo mpamvu amavubi neze kazu nakubwiye ngo amavubi akenda na Senegal bahamwe abapro tugiye matsinda kaba kimwe urimbwire byo mu Rwanda bagiye guhana na piramide wowe noneho reka mwari kurugero nakubwiye ngo nushaka uzane piramide yanga arayizi nushaka uzane yanga ubu twatombora yanga ida ibizabera Rwanda mu kapasite ariko hano hano ku mahoro hano mbikubwire mapema umwaka uta nzabikubwira tu muri champions ziri guhoza ituvuga ati warabimbwiye nzabigaru nodi umwa hano ku mahoro nishaka ibende ntibishoboka igishoboka ni hanze kanyizo kanyizo tureka champions league tujye muri sekafa Max Zenger kumuze urabya mushobora ubuntu ugiye kunyuguza wewe mbire ngo mu Rwanda kandi muri sekafa Max Zenger apeza bijye kwinyuguza muri sekafa kazungiza bijye ayo wewe na gusubiza icyo nkubwira Claude yashobora Zenger Zenger yashobora gakome rwose cyane rwose pakome zuzuwa none mbwira Claude yashobora gakome kandi muri sekafa bari bariyo ejo bundi muri mapinduzi byihorere mapinduzi kapuza ni bari barimo bari marisa ariko marisa ararimo bako mini yarari marisa ararimo Clement Muzizi yararimo genda bari barimo wikwepa jya mu murongo umwe eh pakomura muza kina 11 ehe nzengeri wabahinduranya karindwi 11 kandi 11 kanyizo bakire na yeli meleki nori ya milango kugengo kabiri niyo ruhari banyura namo none Claude Claude yashobora zengeri kubera kubera ikigazo ese mangwe ni nicyo kibazo mangwe ndi None zafite bitego binga nzenge. Mamero nzenge ratinda kazu. Uziko uziko nzenge ratatsinda buri ya kazu. Ako no mukinyo atatashye. Ataka pasi. Nakora nange yita mbikubwiriya. Mbikubwiriya. Ikipe ya Gakara. Ikipe ya Gakara. Namukandagira. Buretse ikipe ya Gakara. Ubwo ikipe ya Gakara ni ikipe itari y'Abarabu. Yo kuza hano ku mahoro nge nzakubwira mapema ngubwire ngo nibi. Ikipe nzi tutazi ibyo ari byo APR ziturana nayo. N'umwara bariko nta mwara buzatsindira APR hano. Ntagakarizatsinda ariko atari guturatisha ngo nakipe yatsindira ngo APR hano mu Rwanda ndeka kwitsindira mu Rwanda ko hanze gutsinda umunani kazu kreva mbabari tegura ikoti buretse tegura ikoti kazungu ufite ikoti murari amakoti yawe hanze kanyizo ndabaza nese APR niyo kuvuga ngo nago tsindiye mu Rwanda ariko bakayikura kazu mu makoti yawe ufite arimo iry'umukara kuko dukeneye arimo iry'umukara ririmo ufite amakoti menshi ririmo nta kibazo gihari rwose cyangwa ritegure neza utegure icyo bita karuvante nziza muri sekafu kamanukana na APR kazu ndabizi neza kuzavuga ngo iwe Mamelodi iwe ale ale yenyu kwa ivuze iwe je puissa iwe apa stade national amor watakufa kanyizo awa toki kanyizo hakina ari kumva n'ubwo niba ushaka kuvuga iki video nanjye ibyo uvuze je nakwizeye Nta munani wavuze nemeye ruboneka umunani sibyo gatandatu gatandatu ari mu buranga umva abanyarwanda n'abatatu nababonye n'umwe muhanga muri mu Rwanda atayivuze umunani abanyamahanga abanyarwanda ni batatu wa mu kibuga no munyamahanga APR kabisa nani umva sitakuwa ndani ndabyumva ndani umunani umunani bazabuze yoya muri 11 umva 11 umva abanyarwanda batatu urumva abanyamahanga umunani abanyarwanda bagabo batatu batatu ni ruboneka ukina ku munani uko nabyumvise ni Crema ukina mutima wa defense undi wa gatatu agomba oyo nyo byawe nyo kanu uransubiza byo nanze kandi ni byo undi wa gatatu agomba kwimana ishimwe niyo APR yuzuye ariko yihengamye kuri gatatu gera gwa rugira rwa Yanga Afrika timu ya wananchi iuta iuya ya kizinya mirambo sisi fitabe na yugo kazi Yanga umwarabu araroshye wa Elimeleki Basengeri Manura Eri Meleki hano ku mahoro urebe kwihava. Na nubwire bikubitwa rei. Na retu. Ariko recto verso. Ataragwa mama mwenye ngo bitekezo cyane. Nacyumvishire wambwiye ngo kuki APR zaba nziza hano hanze ntibe nziza. Nono nkubwira akantu koroshye se. Ehe. Koroshye. Koroshye. Niba ufite ahantu uhurira n'amaranga mutima ya APR. Tangira wegeranye imyambaro yo kuzajya mu matsinda. Kanyizo. Usanye imyambaro wowe. Nambaro. Nuza iherekeza. Teddy Kinsara yishimye cyane ku karere ka Gasabo. Eh, ari no ku karere? Eh, uramuze umureyo Teddy. Teddy Kinsara.
Yewe muzamu wa yawe. Mwene wabu na banshizi zirungu iberibebe. Mwushofe, mwushofe na yurutsa aja. Teddy Kinsala. Ida, humeka. Teddy Kinsala ishimye cyane. Ubone twatera kagomo kazu. Dushira kagomo kwishimye. Kazungu na dufashe. Niba amazina atatu ari businye. Kazungu na dufashe ejo. Na dusha fashe ari uburyo anyarukira Zinia. Arebe niba azaza n'imbari yanya. Nyayo kazungu. Kazungu atugire Zinia. Tugire Zinia. Tubabarire. Ariko Delphi hugo yakemuye ikibazo. Na nasohora mu foto. Amafoto. Kuko niyo yakemuye ikibazo. Areke kukurusha abantu bajya Zinia. Delphi na donosheho. Imyitozo ya PR abafana ntibemere kujyayo bazajyayo ku munsi wejo. Sakira n'igice mu kanya gatoya nibwo imyitozo yabo ya kabiri iri bube. Sakira n'igice. Yes. Umutoza w'umunya Serbia nta gihindutse entre y'uyu munsi nejo. Mutoza wawe. Ndo atapiga mu kataba. Azaba ari mu Rwanda. Kwa gatana tuna bazata. Ntabwo ari wanje kazu. Najyo ndagusabye kazu. Najyo mafuta y'ubwijo kuri na rwanje. Azaje muri Sekafa kagameka. Ibigwi bye biramwemereye mutoza wawe na gato kazu. Ibigwi bye. Eh, mutoza ngo ageze muri kimwe cy'akabiri. Atoza Setif. Agakuramo apeli ya matsi. Yakuyemo na harahinda byibuka. Keretse bibaye ibindi. Ayo kwibigwi bye biramwemerera. Waravivu niwe oyese. Kuba ngo azanyadire. Akira. Eh amukoze mu ntoki. Oya kazo. Oya nibyo. Bijeje gitanye gitanye. Divine rero namakuru y'umukiriya wawe rwose. Umukiriya wawe mane vuba. Umukiriya wazanye. Henceforth ni bamanure. Ni bamanure. Aho tujye kubareba live. Amwita Sharile abafana bari kuri ari kwareka message nyinshi ari mu bubiriki. Ati bimeze bite ndabona bo bitaba. Ba Jacques ramwe message yawe. Urumva ni benshi ariko ngo Resport niba ko yasinjije abasore bikoza akantu hanyuma watumye mutubwira bijyana na Central Park ari ahantu honyine ku munyamugi yasohokeye hanyuma akizihirwa n'abantu bakiri ibirori bitewe n'ibyari byo anniversaire ubukwe n'ibindi n'andi ma event nk'amanama kuko afite amasare meza bafite by the way bafite n'ama hotel nubwo ngo wajya mukabamo bafite ibyumba byiza cyane biri ku rwego rwa mbere mu byumba nabonye byose rwose bafite ibyumba bifite qualité. Hanyuma ikindi nuko ku bantu bifuza amapartement bavuga ati ndafiturwa mu Rwanda na nk'amezi abiri baguha inzu ugagenda ugatura kandi ibintu byose cyane nk'intebe bitanda kira kitu aho rero ni Central Park ni hano Nyarutarama hegeranye cyane naho bita kuri tennis club. Hanyuma rero ida ibi byo turi kuvuga bijyanye n'ama transfer hagati ya equipe ya Rayon Sports n'equipe ya APR bijyanye n'amashi kwa gatandatu twahigarutse ku byo burambuye twa turi kuri Rayon Sports tuvuga kubijyanye n'abakinnyi bari mu Muhadjiri Hakizimana. Muhajiri yari umukinnyi usanzwe muri polisi. None saba hano bavuze 35 turi yamirira. Sinza yaguzwe. Ariko wageza kandi gaciro nyuma yo kujya muri Lyon Sport kipe ikomeye bikomeye. N'imikinire birashoboka kuzwa gatandatu kizaba kiri hariya. Muha atanga pasi bitsinsino. Uziko mise mbona ko Lyon Sport ngo ifite gatandatu uremereye banze kuvuga mu nyamahanga. Narimvuze nti sefu ko dahenze. Niyo muhajiri wa musinyishije ubwo misemo ariko Rayon Sport kene na Sef. Kuki utagira umunyamahanga ukomeye urwanira umwanya na Sef? Kurusha kumwira ngo ufite akanyamu gira roje. Oya, nazana umunyamahanga ngirwa umwanya na kanamugire kugenza ne nzane Sef. Sef ntago ari umukinyi wazana uje kwicara rega kazungu. Ah ah nibyo nicyo nshaka kuvuga nakore cyane nyine kugira ngo abanzemo. Sef? Eh. Gira Sef ari umusimbura w'umunyamahanga. Ariko Sef kazu, ero twabaga. Ukomeye ari ukina. Sef yakina. Sef yakina kuko reka nkubwira impamvu. Niyo nkubwiye ngo Sef kumbwira ngo ufite kana mugire ngo nangenda y'Imana. Ngenda y'Imana warabarwa nk'umudefenseur ntacyo bitwaye. Muri axe ya Rayon Sport. Niyo tabanza ariko ngenda y'Imana buriya n'uguhita umubarira inyuma. Kana mugire roje kumbwira ngo ni umusimbura w'umunyamahanga ntabwo bihura. Nye icyo ni kuvuga. Babiri biri kumwanya kufite Sef n'umunyamahanga ukomeye uremereye. Ariko wenda mu mikorere Rayon Sport kubera ko ukeneye ariko Sef ko dahenze. Noneho na experience tuvuga Sef barwanirwa na makipe Sef ntarimo. Waziko ejo twavuga ku byane kibina cyane ko dufite. Sef ntashaje. Wa Sef ni umukinnyi mukuru. Nigute uyu munsi ubwira ngo ikipe inkuru ntizi gushaka. Akaba ari giye gusabira umwanya. Ariko genda ibona ko Sef akwiriye ko umusimbura mwiza kurusha kuba mukana mugire ngo arasimura. Rayon Sport ngo ifite intwari ikomeye. Kuri gatatu tujye kubona majyabu. Kuri gatatu? Yeah, iyi champion. Kuri gatandatu. Eh, umukaseri. Hatari ngo hatari. Byaba ari amahire. Erega ngewe ikintu nifuza. Nuko niyo ndi ati Rayon Sport asinyisha uyu munsi abakinnyi babiri. Bishobotse. Gatandatu ukomeye cyane ni 10. Icumi si ategeza ko ari muhagira. Arambwira ati 10 riri hafi. Uravuga uti wewe nabaye muri Uganda. Munyamahanga si nomero 10 uri hano. Muhagiri urumva no kubona nawe sa nkaho nta mumara maze muri polisi. Nawe nageza mu muvaho rwose. Ko nashaka muhagiri na muntu utari kutwereka ko akomeye cyangwa se muhagiri yarangiye. None muhagiri
birabaye agiye mu kipe y'igitutu itaza kwemera kuryama itaza kwemera ko ngo arayuhagaze mu mpira kunani abakiri bagutuka abafana ukina neza baguha amafaranga y'ubusa hariye no kuguheka baguheka ukina nabi bakwataka muhagira giye mu kipe yarakindi kujyamo kuko nyuma yo gukina muri police seze eshatu imwe yakinye muri turu ebyira zikinamo zose ariko asoza izo sezo nta kindi muhagira yarakindi muri police ikindi ko niba ari amafaranga yarabonye mu barabega ari ikintu kibagirwa ngo ngo gukiza cya police nguye mbere igihe ubu uyu munsi Haruna azava muri Libya ava ngo arashaka ikipe ngo imuhembere igihe arashaka ikipe akinamo itanga umusaruro kuri we tureke byo ngo Haruna arashaje na Rayon Sport umunsi yagarutse Rayon mukenera Haruna wamwira ngo atungire ngo hahagi Haruna hari oya kuri karindwi oya Haruna ni umusinyi ukomeye ngo Haruna ngo arashaje uyu munsi imyaka isigari namba imyaka ni imibare ni imibare gusa twabakubye Sedoni bazongeza afite 40 ariko se wirukanka nkawe akino 90 ameze neza ariko uzi kuva muri Simba seze byiri ariwe top scorer ose bitago byinshi Simba yabuze igikombe Simba yagayitse afite ibitego 11 baona na baba yabana bakamba kuri sayi igihe cyose APR Rayon Sport bagiye bagurirana abakinyi nubwa mbere Rayon Sport yavanje abakinyi ibonye abakinyi bazima bavuye mu ikipe ya APR kubera ko ubundi havayo baba andi nubundi barangiye ariko iyo ufashe ombore guko muzanye ombore gukazana Christian Teddy Kinsara yishimye cyane ati hasinye batatu nta muntu utishimye abantu benshi bishimye bari mu leader impanga yarabino umurewe cyane ariko kaza gukereba Hakizimana yatanzweho miliyoni 20 muhagire niko kumwaka umwe eh abantu bavukana umwe akaba APR undi akaba Rayon Sport reka ngarukiraho hari amakosa wongeye kuvana amazina yabo ati kana kari ya APR kana kari resha ikintu kimwe abantu bavuga ari impanga umwe wa APR undi akaba Rayon nk'aba ba Kristi bakwiye kwigira ngo ku makosa wenda nagara amakosa ariko nawe ubuzima bwa rutanga impamvu ugiye mvuga ubwo nari nibagiwe gatoya hari Kristi ugomba guca impaka kwa APR ni mukeneye sibyo nawe mu mutima akavuga ati ko nabanzaga mu Claude asimbura ariko tubizi bombi babiri Claude arusha Kristi ariko agomba kutuvuguruza APR ombare ngakinye sezo nyinshi ariko APR ishaka kujya mu matsinda nta tubiye ko APR ifite umunyamahanga uruca abana ariyo mvuga ngo kuri gatatu kugira ngo abanyamahanga bataba benshi kuri gatatu APR igomba kugicira icyo ari cyo cyose APR igomba kugura Imana ishimwe twimugira umukino usanzwe kubera ko ari umunyarwanda oya kugiciro cyose ubona mufata ku rwego rw'abanyamahanga guhembwa n'amafaranga amugura noneho tubona inkuba zikubitana hariya iyi shampiyona irimo majyabu ahubwo dore ikintu maze kubona yakubitira ko Rayon niyo izakira Fazari ariko iyo uza gukina Super League dore ikintu imisoro yo gukina Super Cup ejo niho bavuga ngo polisi ngo izabikomeye polisi nitareba neza polisi yawe magambo polisi nitareba neza ibintu zayiho musi zitaho ubuza kora navuze ni mashami muri inyuma 100% nkurikije namba abakina shaka none sino gwa polisi uburyo ishobora kuzabihagaze gore imashi sino gwa mbere hangwa na Christian cyane kuri 2023 none babadirise yambushiye kwa murira iyo ubuze abakinyi bakomeye nkabari icyarimwe ubu kindi kintu Rayon Sport amahirwe ifite kuba ufite abakinyi b'abanyarwanda bakomeye nkabari batatu ishobora kubabona nundi wese yakenera nako no muhire Kevin uzahaguma urumva hano mu Rwanda ibintu bigoye amakuru kwe kuyamenya oya nta kibazo ariko reka tubyoroshye nanjye nzi ko muri abo batatu muri abo batatu mvuganye na depite muhajire ntari kunyitaba mvuganye na depite mukuru wa Haruna bamuhajire ambwira ko yapfaga na polisi 5 million polisi yamuhaga 25 muje ashaka 30 bari batararangizanya kumvuganye n'umuyobozi muri polisi narambwira ngo ibyacu na muhajiri ntibirarangire ariko depite kinambwiye arambwe ngo muhajiri ntarasinya aho niyo makuru mvanye hafi cyo kora igishoboka birashoboka ko yaba yasinye ntabwo nabyanze ntabwira mukuru ariko umpagazeho n'amaguru yanjye abiri nonaha kereka niba ari gusinya nonaha ni Christian ubyo nanjye nabivuze kana kubwira Christian ayo magaze onona nonaha kubera ko transfer urumva zirimo ziraba buri segonda aho magaza umurenga aracyarimo kugana n'ubuyobozi bwa Rayon ntibirarangire arahava sinye yego izo ni abari umurenga ubwo ibindi biri bube nyuma
birabara amahire kuri yo turabitangaza kuri social media turahita tubisohora rwose aho bakinye batatu nakwemezanya na Kazungu niki nabakinye beza Lyon Sport yabiguze rwose bagiye gucimaka rwose umva nabakinye beza nabakinye kuburyo nanatinya kukubwira ko Lyon Sport sezitaha yo na Perez zaba ziri mbirimbire gutya ubwo ngahita neremera mu police kuko mu police uraramuka utaguze Christie na umborenga kagenda namuhadira kagenda amateka ushatse watangiye bugingo na Christian kurwana umwanya Christian n'ibyanga baragura umunyamahanga kuri gatatu kuri leyo ganejuru kandi ganejuru ari mu myitozo kazu yarijyanye ejo yarakoze ejo simbizi none se ndawe byibaze kuki se bashaka gusinyisha Christian kandi yarakoze imyitozo oya batamurekura kigeze baragumana ba gatatu batatu ganejuru Lyon Sport irimo muha udufaranga twa kuko nyine batamukeneye ayashaka ariko ikintu mwibwire ni kimwe Christian adasinyuza amenye ko ari ganejuru icyo cyo nagikonfirma nka simbizi iyo umuntu arambwiye ati ntabwo ari butugore cyane niba natugora cyane turagura undi kazu niba ari wa none bayobewe ko uraburi kuvugana n'undi bayobewe ko gari juru hano uri kuvugana na wa muntu nta kintu abazi ndakwisabye urushuti yanjye kazu uramu n'uko uri kumupiga uyu ramu nta kintu abazi kandi ni kimenye imenye kazunga zabibona kandi ari mu biro oya kazu yegura ari hafi kandi ari zinini ida waye daily mbivugiye angambiye akazu n'amaguru yanjye kabiri kazu umuntu ukora kuri televiziyo uzahituma umuntu ukora kuri televiziyo uzahituma nagura yabura amakuru yabura amakuru muri DSTV nubona reyida sinshe